twongeye turatomboye bana b'Imana kwaduhamagara Nyagasani ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana ije kudukiza kuri uyu wa kabiri w'icyumweru cya kane gisanzwe, tariki 3 Gashyantare 2026. Dore amasomo agiye gutwegereza Imana. Isomo rya mu gitabo cya kabiri cya Samweli, umutwe wa 18 umurongo wa 9 kugeza ku wa 10, umurongo wa 14 wa 24 kugeza ku 25, wa 30 kugeza ku 32, n'umutwe wa 19 umurongo wa 1 kugeza ku wa 4. Abusalomu arahunga, hanyuma aza guhubirana n'abagaragu ba Dawudi. Ubwo Abusalomu akaba ku nyumbu ye, maze inyumbu yinjira mu nzu y'ingara z'amashami y'igiti y'umushishi. Umutwe wa Abusalomu ufatirwa mu mashami y'umushishi, asigara anagana mu kirere hagati y'isi n'ijuru. Naho inyumbu yari imuhetse irikomereza. Umuntu aramubona, araza abwira Yowabu ati, nabonye Abusalomu anagana mu giti. Yowabu afata mu kiganza cye ibihosho 3, maze abitera mu mutima Abusalomu. Ubwo Dawudi akaba yicaye hagati y'amarembo yombi. Umurinzi ajya hejuru y'irembo ku rukuta, yubuye amaso abona umuntu wirukanka ari wenyine. Umurinzi atera hejuru kugira ngo abimenyeshe umwami. Umwami aravuga ati, ubwo ari wenyine, nuko hari inkuru nziza aje kuvuga. Umwami aramubwira ati, igirayo, hagarara hariya. Yigirayo maze aguma aho ngaho. Nuko umukushi arahagera, aravuga ati, umwami umutegetsi wanjye niyumva inkuru nziza. Uyu munsi Uhoraho yakurenganuye, agukiza ibiganza by'abaguhagurukiye bose. Umwami abaza umukushi ati, byose byagendekeye neza n'uwo musore Abusalomu? Umukushi aramusubiza ati, abanzi b'umwami umutegetsi wanjye bose barakabona urwo uwo musore yabonye, kimwe n'abaguhagurukiye bose kugira ngo bakugirire nabi. Nuko umwami abyumvise arasuherwa, arazamuka ajya mu nzu yo hejuru y'irembo ararira. Yariraga avuga ati, mwana wanjye Abusalomu, mwana wanjye, Abusalomu mwana wanjye, iyo njya gupfa mu mwanya wawe, Abusalomu mwana wanjye, mwana wanjye. Baza kubwira Yowabu bati, dore umwami ariho ararira kandi araganya kubera Abusalomu. Uwo munsi umutsindo uhinduka amaganya mu mbaga yose, kuko bari bumvise bavuga ngo umwami yababajwe cyane n'umwana we. Uwo munsi nyine ingabo zose zigaruka rwihishwa mu mujyi, boshye abakozwe n'isoni cyangwa abahunze urugamba. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 86. Uhoraho tega amatwi maze unsubize. Uhoraho tega amatwi unsubize, kuko ndi umunyabyago w'umukene. Undwaneho kuko nakuyobotse, wowe Mana yanjye, ukize umugaragu wawe ukwiringiye. Nyagasani ngirira imbabazi, niwo ntakira umunsi wose. Shimisha umutima w'umugaragu wawe, kuko ari wowe ndangamiye Nyagasani. Nyagasani, wowe ugwa neza kandi ukagira ibambe, wowe ugirira impuhwe zihebuje abakwirukira bose. Uteye amatwi wumva isengesho ryanjye, wubukije ijwi ryanjye, ndagutakambira. Uhoraho tega amatwi maze unsubize. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo y'Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Mariko, umutwe wa 5 umurongo wa 21 kugeza ku 43. Muri icyo gihe Yezu ngo amare kugera ku nkombe yo hakurya ari mu bwato, ikivunge cy'abantu kimuhombokaho, bamusanga aho yari ahagaze ku nkombe y'inyanja. Ubwo rero haza umwe mu batware b'isengero akitwa Yayiro. Abonye Yezu apfukama imbere ye, amutakambira akomeje ati, umukobwa wanjye yarembye cyane, ngwino umurambureho ibiganza akire abeho. Yezu ajyana nawe, na cya kivunge cy'abantu kiramukurikira kimubyiganaho. Ubwo rero hakaba umugore wari urwaye indwara yo kuva amaraso, ayimaranye imyaka 12. Yari yarahababariye cyane kubera abavuzi benshi, ahamarira ibintu bye byose, ariko ntibyagira icyo bimumarira, ahubwo akarushaho kumererwa nabi. Uwo mugore rero yarayumvise ibyo bavugaga kuri Yezu, aturika inyuma ye mu kivunge cy'abantu, nuko akora ku myambaro ya Yezu. Yaribwiraga ati, byibuze ninkora ku myambaro ye ndakira. Akiyikora isoko y'amaraso irakama, maze yumva mu mubiri we akiza icyo yararwaye. Ako kanya Yezu yumva ko ububasha bumuvuyemo, arahindukira abaza ikivunge cy'abantu ati, ninde ukoze ku myambaro yanjye? Abigishwa be baramubwira bati, urabona iki kivunge cy'abantu bakubyiga impande zose, maze ukavuga ngo ninde unkozeho? Nuko areba impande zose ngo amenye uwakoze ibyo. Umugore rero wari uzi ibyamubayeho
aza afite ubwoba kandi ahinda umushyitsi, apfukama imbere ye amubwiza ukuri kose. Yezu aramubwira ati, mwana wanjye, ukwemera kwawe kuragukijije, genda amahoro kandi ukire indwara yawe. Mu gihe akivuga ibyo, haza abantu bavuye kwa mutware w'isengero baramubwira bati, umukobwa wawe amaze guca, uraruhiriza iki kandi umwigisha? Yezu aba yabumvise, abwira umutware w'isengero ati, witinya, upfa kwemera gusa. Nuko ntiyareka hagira undi umukurikira uretse Petero na Yakobo na Yohani murumuna wa Yakobo. Bageze mu rugo rw'umutware w'isengero, Yezu ahasanga urusaku rw'abantu bariraga bacura imiborogo. Ngo yinjire arababwira ati, urwo rusaku n'ayo marira ni iby'iki? Umwana ntiyapfuye, ahubwo arasinziriye. Nuko baramuseka. Amaze guheza bose, ajyana na se na nyina b'umwana n'abari kumwe nawe, maze yinjira aho umwana yari ari. Nuko afata umwana ukuboko aramubwira ati, talita kumi, bigasobanura ngo, mukobwa ndabikubwiye, haguruka. Ako kanya umukobwa arahaguruka atangira kugenda, kuko yari afite imyaka 12. Nuko ubwoba bwinshi burabataha bose. Abihanangiriza akomeje ngo ntihagire umuntu ubimenya, maze arababwira ngo bamugaburire. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ninkora kuri Yezu ndakira. Bayoboke b'Imana, nimugire amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Fungura buri munsi, ufungure buri munsi, ufungura abandi buri munsi, ijambo ry'Imana buri munsi. Ingingo remezo ijya guturanga iragira iti, ninkora kuri Yezu ndakira. Muri aya masomo hatambutsemo umukiro. Umukiro ntabwo ari uko umuntu atapfuye. Umukiro ntabwo ari uko ibibazo bitabaye, ntabwo ari uko uburwayi budahari. Ahubwo umukiro ni uburyo bwiza bwo kwegera abandi no kubegereza Imana. Isomo rya mbere hagaragayemo ijambo compassion, uburyo Dawudi aririra umuhungu wa Abusalomu. Abusalomu wahoraga higa Dawudi ngo mwice, ngo mugirire nabi umuhungu we. Ariko turumva Abusalomu amaze gupfa, Dawudi ntabwo yakubise agatoki kandi ngo yishime nk'abanzi be nk'abandi bose bari kuza bimushikariza, ahubwo ararira. Ikimenyetso cyo kwisukura, ikimenyetso cy'umukiro, ikimenyetso cyo gufatikanya n'abandi, ikimenyetso cy'urukundo. Twongere twibutse Dawudi n'uwo yakoze nabi agahemuka imbere y'Imana, ariko yatinyaga umuntu, kubaho umuntu, ufatikanya n'abandi mu kababaro. Ni ikimenyetso cy'Imana, ikimenyetso cy'abahura n'Imana. Imana natwe yifatanya natwe mu kababaro kugira ngo itubabarire. Imana ikababara mu kigo cyacu kugira ngo itubabarire. Na Yezu no mu ivanjiri turumva ari ku rugendo rwo gukiza, kwifatikanya n'abantu barwaye, indembe, abarwayi. Ngo twumvise abantu babiri Yezu akijije. Umwe yararwaye bikomeye, undi yari yapfuye, nuko aramuzura. Byose ni ibimenyetso by'ubuzima. Yezu uri gutanga ubuzima. Abantu Yezu akijije bahuriye ku bintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere ni uko bombi ari abagore. Umwe ni umugore, undi ni umukobwa. Icya kabiri bahuriyeho ni uko bari bataye ubuzima. Umwe yatakaje amaraso, undi yapfuye. Ibi byose rero bikagaragaza uburyo Yezu agiye kujya gute kubasubiza ubuzima. Ikindi bahuriyeho ni umubare 12. Umwe yari afite imyaka 12 arwaye, undi yari afite 12 y'amavuko. 12 muri Bibiliya byerekeza ku miryango 12 ya Isiraheli mu isezerano rya kera, hanyuma muri shya intumwa 12. Uburyo Yezu agenda akora ubutumwa akoresheje intumwa ze zikagera ahantu henshi. Uburyo Yezu akiza, uburyo Yezu yogeze inkuru nziza y'ivanjiri hari abandi yifashishije. Uyu munsi rero turumva Yezu akora ubutumwa bwo gukiza. Akenshi ibyanditswe bitubwira uburyo Yezu akiza, uburyo bwa Yezu bwo gukiza, cyane cyane uburyo bubiri. Icya mbere amagambo. Yezu avuga ijambo rimwe byose bikaba, agakiza. Ati, mwana wanjye, ukwemera kwawe kuragukijije, nuko ugahita ukira. Uburyo bwa kabiri Yezu akoresha touche, kugukoraho, contact. Usibye amagambo, ahubwo kugukoraho ubundi ugakira. Aba babiri bakize muri iyi vanjiri, Yezu yabakozeho ubundi barakira. Yafashe akaboko uriya mukobwa amubwira ati, talita kumi, haguruka. Nuko ako kanya baratangira baramuzemanira. Wa mukobwa bamuha icyo kurya.
ikimenyetso cy'ubuzima, gutanga ubuzima, kuzura, gukiza, kubeshaho. Muri aka kanya turazirikana kuri uyu mugore wari urwaye indwara yo kuva amaraso imyaka 12 yose, uburyo koko contact na Yezu yaje gukora kuri Yezu agakira. Akenshi impamvu tudakira suko Yezu yananiwe kudukiza, suko Yezu adafite ububasha bwo kudukiza, ahubwo nuko tutamugeraho, tutamukoraho ko bikwiye. Contact yacu ntabwo ihura. Niyo mpamvu tujye kuzirikana kuri uburyo akareza akoresha contact gukiza agukoraho. Ubwo tuza kwigana cyangwa kurangamira ukwemera k'uyu mugore, ninkora ku myambaro ye ndakira. Amen, amen, amen. Nawe aho uri, mu bibazo urimo, mu burwayi urimo, bya bibazo byabura ibisubizo, bwa burwayi bwanze gukira, ndetse na bya bintu byose ubona bikubangamiye, zamura ikiganza ubwire Yezu uti Yezu ningukoraho ndakira. Uko kwemera rero niko kwagombye kuraga umukristo. Muri gihe ukavuga uti Yezu mukozeho ndakira. Mu buzima busanzwe Yezu tumukoraho, tumukoreshaho iki? Isengesho, guhura na Kristo, ubuzima bwa roho. Ahandi iyo turi gusenga umunwa wacu turi kuvuga Yezu, ubwabyo n'uburyo bwo kumukoraho. Ariko uburyo bundi ni muri Ukarisiya, cyagihe tumuhabwa usibye ijambo rye, Yezu bwe ijambo w'Imana wigize umuntu, igitambo y'Ukarisiya muri Ukarisiya tukamukoraho amasakramentu ye, byamenyetso bitagatifu Kristo akoresha kugira ngo tagatifuze muri kiliziya ye, ubundi tugakira. Aho hose rero n'ahandi henshi wahure na Yezu, Yezu aragukiza. Mu isakamento y'Ukarisiya, gushengerera, guhura na Kristo, Yezu ningukoraho ndakira. Dutinde cyane ku myambaro ya Kristo. Imyambaro ya Yezu ya yindi uyu mugore yashizemo kwemera ko ati reka byibuze nkore ku myambaro ye ndibuze gukira. Aho kantu ubyeyi we nakomeje kuzirikana kuri no myambaro. Nawe nanjye twongere tujye natwe muri urugendo na Yezu, bityo urebe uburyo wakora ku myambaro ya Kristo. Umwambaro ni inshinga nyine kwambara. Umuntu yambara kubera iki se? Kwirinda. Umuntu yambara kugira ngo yirinde indwara, yirinde ibyonnyi, apfubike umubiri we. Mbese umwambaro twahorekeza ku rukingo, ni n'umuti, kuko niba wifubika ukirinda imbeho, ukirinda umwanda, ukirinda ibintu byose byabangamira umubiri, nuko umwambaro wahindutse urukingo, wahindutse nyine ubuzima. Muri biye batubwira umwambaro, bakunze gutubwira umwambaro wera wambarwa nyine n'abera. Umwambaro wera usobanura pirote, kwiyeza, kwisukura. By'umwihariko twajya tuzirikane umwambaro wa Yezu wariho ko Yezu yambaraga ikanzu idoze ubuzima, ikanzu y'umweru. Uwo mwambaro usobanura ko Yezu atanduye, hanyuma ukozeho wese agira isuku arakira. Ngo umwambaro wa Kristo, hani imvugo ya Kinyarwanda igira iti nubona urwo yambaye uzamenya urwo ashatse. Umwambaro utwerekeza nyirizina uko turi. Uyu mwambaro wa Kristo bishatse gutubwira ko bingana na Kristo. Mu yandi magambo, iby'inyuma bigaragara kwa Kristo nta nibyo by'imbere niko ameze. Imyambaro ye ikaza guhinduka umukiro. Uyeyi, iyo abaruza agaciro k'umwambaro nawe wagombye guhumwambara agaciro. Ndiho akagombye kongera kwambara nabi, ndiho akagombye kongera kwambara ubusa. Kuko kwambara ubusa nyine ni ukujya nawe umubiri wawe. Tuze gusaba inema yo guha imyambaro yacu agaciro. Mu Kristo umwambaro we n'ubonye n'ukoze hagira gute arakira. Nawe rero genda ukore kuri Yezu ku myambaro ye urakira. Nguko kwemera kwacu, ukwemera tugomba kwamamaza ko Kristo ubwe ubuzima bwe bwose aho ukoze hose kuri Yezu urakira. Ariko by'umwihariko ku myambaro ye nukora kuri Yezu nawe urakira. Uvyeyi, imyambaro yawe ugiye agaciro. Funga amadirishya yawe, hari ikintu gikomeye giye gukubwira ku mwambaro, yumvikane ucyumve wambaye neza, kugira ngo bitaza kugucira urubanza inkuru ngiye gukubwira. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo mu kigo kimwe cy'ishuri bambaraga neza, bagacya, bakaberwa. Ubundi iyo umuntu yambaye impuzangano aba ameze neza ku rwego rumwe n'abandi bambaye neza. Nuko umunsi umwe muri icyo kigo bagiye kubona, babona umwana w'umukobwa yambaye utwenda tumugaragaza wese imbere, akajipo kagufi cyane kandi kamugaragaza wese imbere. Nuko umuyobozi w'ikigo afata icyemezo kuko umwana yararenze ku itegeko ryo kumwirukana,
akajya kuzana ababyeyi, bityo ababyeyi bagafasha ubuyobozi bw'ikigo guhana uwo mwana ku myitwarire ye. Nuko uwo mwana yakira urupapuro rumusubiza iwabo kugira ngo ajye kuzana ababyeyi bagane n'ubuyobozi bw'ikigo. Wa mwana w'umukobwa ageze iwabo, bishoboke ko nyina yibaje ngo niki baguhaniye ntawamenya. Nuko agaruka ku ishuri arumvira, agaruka ku ishuri ari kumwe na nyina, ari kumwe na mama we. Nuko bahageze, ubuyobozi buratungurwa, barumirwa. Ngaho fora icyatumye batungurwa, ngo bagiye kureba babona pire encore, babona nyina we akambaro yambaye kameze nk'agashati utapfa kumenya neza niba ari ikanzu niba ari ishati, ngo ni agashati kajya kugera hejuru y'amavi kandi gasatuye nka metero imwe kugera mu mugongo. Neza neza abayobozi bariheba, bibaza icyo bagiye gukora. Isoni n'ikimwaro birabafata, n'ikimwaro cy'imisa 25. Ese barahana umwana, barahana umubyeyi? Ese wa mubyeyi ko ari we wambaye nabi kurusha wa mwana biraza kurangira bite? Babayobozi na n'ubu baracyafite isoni, bari kwibaza icyo bakora hagati aho ngaho. Uwo bahana ninde, uwo bareka ninde? Bayoboke b'Imana, Yezu Kristo akuzwe. Yavuga Kinyarwanda igira iti inyana niyo mweru. Ngiye imyambaro ishobora kudukoza isoni, ishobora gukoza abandi isoni. Ikimwaro ni ikimenyetso cy'urupfu, ikimenyetso cy'ubwoba, ikimenyetso cyo kwatsinzwe. Nawe nanjye niba dutsinzwe bitewe nuko tujya twambara cyangwa twambika abo dushinzwe, ushobora kubambika ubusa ntawamenya, cyangwa nawe ukambara ubusa. Zamura ikiganza hejuru ubwire Yezu uti Yezu, aha naragusebeje umbabarire. Reka dusoreze ku bintu bitatu biza kongera kugushishikariza agaciro k'umwambaro, nawe uze gusoza uvuga uti Yezu ningukoraho ndakira. Icya mbere nuko hari imvugo igira iti l'habit fait le moine et le moine fait l'habit. Ngo iyo ubonye nyine urwo yambaye umenya urwo yashatse. Umumonaki ahoza mu mwambaro we. Umwambaro ugira umumonaki n'umumonaki agira umwambaro. Bishatse kuvuga impuzangano kuri aho bihaye Imana yisobanura uwo ari we. Iyo ubonye umwihaye Imana cyangwa n'undi wese wambaye umwambaro, uhita umenya uwo ari we, uramusobanukirwa ukamenya uwo ari we, ikimuranga. Icyo gikuranga rero, icyo cyangombwa kitabura, icyo ugomba kwitwaza, icyo kikuranga, icyo bingana wowe, identite, icyo nicyo bita nyine umwambaro. Icyo kikuranga, icyo ni iki? Iyo ubonye iby'inyuma, iyo ndi padiri nkaba nambaye korome, bimpuza nyine na Kiliziya Ntagatifu Gatolika kandi ishingiye ku ntumwa ifite icyicaro i Roma, aha kaba kabaye uyu n'umupadiri, bagahita bamenya. Nuko naba hari serivisi ngiye gusaba, bakambwira bati padi tambuka vuba, nkaba nagenda nkagendera kuri icyo. Ariko hari n'ahandi naho mu bantu abakontresigise ndetse n'abarwanya Kiliziya, nawe ushobora kubona nyambaye ati padiri muri prison n'ahandi. Ariko ibyo ngibyo nyine urumva ko ari abakontresigise. Ariko iyo umuntu akubonye yagombye kumenya uwo uri we. Ngiryo n'itotezwa rishobora kuza aho ngaho kubera uwo uri we, kubera uwo wambaye. Iyo ubonye umuntu yambaye ishapure, tuvuga uti uriya n'umukristo, uriya n'umuntu w'Imana, uriya yambaza Bikira Mariya. N'indi myambaro myinshi igenda ituranga, ibirango byacu abenshi twagiye dukuramo, abenshi turabihisha kugira ngo hataza kugira utumenya. Ariko uzi ko imyambaro ijya ikiza abantu. Sinshaka kuvuga ko ijya ibica bamwe na bamwe, rimwe ukaba waba n'umumaritire wahowe Imana, ariko bwose n'uburyo bwo gukira, kuko umwambaro urakiza. Umwambaro ni ikirango cyawe, umwambaro bingana wowe. Ese koko nawe wagufata agashyiramo ikimenyetso cya bingana umwambaro wawe? Aho ntiyasanga wambaye ubusa isoni zikamukora. Nguriya mubyeyi ukoze abayobozi isoni, nuko bakabura uko babigenza, bakabura imyifato. Ese imyambaro yawe ntituma abandi babura uko bifata, isoni zikabakora? Icya kabiri twazirikana ku mwambaro, umwambaro ni ikimenyetso cy'umuntu wakize. Iyo ukozeho nyine ngo ahantu hamwe abarwayi bo mu mutwe ngo bajya bambika mini jipe, utwambaro tugufi cyane cyane ab'abakobwa,
ngo nuko kimwe mu kibwira abaganga ko uwo mukobwa yakize, uwo mwana yakize, uwo musazi yakize, ngo ikizamini bamuhereza baramubwira ati icara, ngo babona atangiye gushyiraho intoki nk'ikimenyetso cy'isoni ko umuntu nyine ugiye kwambara ubusa, ko umuntu nawe wambaye utwambaro tutamuhesha agaciro, babona atangiye gushyiraho intoki ndetse no kwikingira. Aha, yatangiye gukira, yakize kuko yatangiye kumenya ko yambaye ubusa. Hanyuma iyo ntacyo bimubwiye akambara, ntacyo bimubwiye akicara uko abonye kose, dore ko uwicaye nabi abaza imbere ye, muganga aravuga ati uyu muntu ntabwo arakira. Nuko rero nawe dushobora gupimwa ko turi abasazi. Ubundi umusazi yambara nabi, mugiye ako kantu wari ukazi se? Iyo uri umusazi wambara nabi, ukoza abandi isoni, wambara ibiteye isoni, ukoza abandi isoni, wambara utu tuntu tugufi, utu tuntu duciriritse, dukurura abandi, dukwega abandi, dukoza abandi isoni nyine, nawe ubwawe utiretse. Ariko ahangaha nuko wasanga ukiri umusazi nawe. Biragusaba rero ko baguha ibipimo byinshi, bagushyira ku munzani kenshi, kugira ngo barebe koko niba warakize. Ese warakize? Kizakubwira ko wakize nyine, ntuzongera gukoza abandi isoni, uzajya wambara neza uberwe. Mbese nk'uriya mugore uvuga uti ningora kuri Yezu ndakira, imyambaro ya Kristo irakiza. Ese yawe irakiza cyangwa iroshya? Mu yandi magambo, niba utacyambara nabi warakize, ntabwo ugikoza abandi isoni. Ariko niba ucyambara nabi, nuko utarakira, no kwitonda no kwitonda. Reka dusoreze ku cya gatatu nyirizina. Umwambaro ni iki? Umwambaro wa Kristo ni uwuhe? Abanyagalati umutwe wa 3:27 bavuga ko umukristo agomba kwambara Kristo. Bati kandi ni koko mwebwe mwese ababatijwe muri Kristo mwambaye Kristo. Iryo ni ijambo ry'Imana, revêtir le Christ, ubutungane. Nuko rero nge nawe icyeza dusaba nuko ubutungane bwacu hari abandi bwakiza, ari umukiro nyine, ari ugukira ndetse no gukiza abandi. Ukomeze inyuma bituma abandi babyuka, bituma abandi bakira. Wirinde kugusha abandi, ahubwo uko wakoze kuri Kristo nawe abaza kugukoraho baze gukira, kuko twigana Kristo nk'abakristo nyine bambaye Kristo. Kristo we ntungane nyakuri y'Imana, natwe tumwigane buri munsi, nibwo tuzakira tugakiza n'abandi buri munsi. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Padiri Masomo Silas wa Diocese ya Cyangugu.